yavuganye nawe yuko izagukura ku karubanda. Yega amarira warizira yazi yarirahiye dore izagukura irodebari. Iraje kugutabara kuko ni Imana yanga agasuzuguro, yanga agasuzuguro. Dufite Imana yanga agasuzuguro. Uriya tarahangara gutuka Imana n'Abisirayeli, ati umugabo muri mwe naze maze mubagira ibisiga. Imana birayibabaza biyitera gufata umwanzuro, ihamagara Dawidi mu ishyamba ati banguka ku rugamba kandi uzane umuhumetso bimenyekane ko wubaha Imana. Ahageze birahinduka yitegereza urugamba, yambara uko yatojwe aguma uko yahamagawe. Yanga kwambara ibya mirenge bigahesha Imana icyubahiro. Yanga kwambara ibya mirenge ahangamura Goliyati. Aho data na mama batabaye warahabaye Mana urandengera. Hari ibintu wakoze kwinjira kwa muganga ntibababaye, nta n'umwe nari kubona bari kundengera. Warahabaye Mana urandengera. Dawidi mu ishyamba arwana n'intare, iduburira zana bwanesha. Ahangamura Goliyati uramurengera. Warahabaye Mana uramurengera. Ubuzima buraturya tukageraho tukaneshwa, twareba hirya tukabura uwaturengera. Ariko ubu tureba kugira ngo urebe uko bimera Mana, kugeraho ukaza Mana ukaturengera. Ibuka hano Imana yarwanye byanze, nta munara bari bamanitse, ubuzima bwari bwabuzihe. Isanduku y'isezerano itaje baritegura, Dawidi n'abagabo b'ibigango baritegura kuyiramira. Bageze mu mbuga umugabo uzarambura akaboko, Imana imutsindaho. Dawidi ubwoba buramutaha ati Imana ifite amahane nibayijyane kuyicumbikira. Utera umugisha umugero ugusanga, ukabyibuka amazi yarenze inkombe. Utera umugisha umugero ugusanga, ukabyibuka amazi yarenze inkombe. Ati bayijyane kwa Abidedomu dore niwe mukene ntuze, naho yapfa kandi nta gihombo. Nimubana na Yesu mu nzu, erega humura nta gihombo. Nimubana na Yesu mu kazi kawe, erega humura nta gihombo. Nimucumbikiye Yesu mu rugo rwawe, erega humura nta gihombo. Nimubana na Yesu mu buzima bwawe, erega humura nta gihombo. Mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemereza yuko izangirira neza.
ngirira neza